imbabazi z'Umukiza zamuzanye kuncungura. Ibi bigare ni mubireke ko ntagari byiza, nta kintu na gito cyiza umwana w'urubyiruko yakwigira muki mu bigare. Abatariko rero Nyampinga uyu nguyu ntabwo ari ngombwa kafungwa, cyane cyane ko akiri na muto. Ariko nanone abandi bakagira impungenge bati se buzi ko n'uw'imyaka 18 afungwa bidakomeye. Ntibyoroshye, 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 bidakomeye. Ntibyoroshye, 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 bidakomeye. Reka tugusuhuze nshuti mukunzi ukurikira ibiganiro byacu gatanu kuri kagenzi kako umunsi ku munsi. Umeze ute aho uri hirya no hino hagiye hatandukanye? Umeze ute mu bice bitandukanye urimo by'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abadiaspora? Mwese turabasuhuje, abumva ururimi rw'Ikinyarwanda mwese turabasuhuje, tubifurije kugira amahoro y'Imana. Turagira ngo tuganire ku rubanza rwabaye uyu munsi aho Miss Muheto Divine yari arimo aburana ku byaha yaregwaga n'ubu na polisi y'igihugu ariko ihagarariwe n'ubushinjacyaha KMM n'ubushinjacyaha, aho Muheto Divine yari ari kumwe n'abavoka cyangwa n'abacamanza bagera kuri batatu. Muheto Divine rero yaburanye n'ubundi yemera nasaba imbabazi ibyaha, ariko ahakana icyaha kimwe, akana icyaha cyo kuvuga ngo yaragonze ngarahunga. Yarakurikiranyweho icyaha cyo gutwara ibinyabiziga yanyweye ibisindisha, ikindi cyaha kugonga no kwangiza ibikorwa remezo no guhunga umaze gukora ndetse no guteza impanuka. Umunyamategeko umwe mu banyamategeko batatu barimo bunganira Nshuti Divine Muheto yasobanuye ko atakabaye akurikiranwaho icyaha cyo kwangiza ibikorwa remezo kuko yakoze impanuka nk'uko n'abandi bose bakora impanuka. Yakomeje avuga ati "In accident nk'uko n'undi accident zisanzwe zibaho, none mwabamukurikirana mudukurikirana icyo cyaha gute kandi accident idateguza." Nyampinga Divine Muheto rero yemeye gutwara yasinze ko byabayeho, yemera ko yagonze ariko ntiyemera ko yahunze, ibyo guhunga byo arabihakana. Mu rubanza wabonaga ko biteye agahinda, nibyo nababwiraga inshuti zanjye, kubona umuntu w'umwana mutoto mutoto nkuriya arimo akurikiranwaho ibyaha biriya nabyo ubwabyo ntago byoroshye, ntago byoroshye. Aho yagiye asabirwa ibihano bigiye bitandukanye binakomeye, by the way bimwe mu byagiye bigarukwaho hano nuko n'ubundi uyu Nyampinga Nshuti Divine Muheto si n'ubwa mbere yarabikoze, n'ubundi yarabikoze aragonga ndetse ateza impanuka mu buryo nk'ubwo ngubwo. So bituma rero bino bintu bituma ariko icyagenda kiremera ariko still, ariko ngira ngo ni umwe mu ba star bamaze igihe baburana wagaragaje na kwita ngo nimba nabyita ikofi, aho yari afite abanyamategeko batatu. Ni ibintu byiza rwose, ni ibintu byiza, tunasaba Imana imufashe abe yacibwa amande bisanzwe nk'umuntu wakoze impanuka. Ngira ngo bamwe mu basesenguzi bagiye bavuga batariko rero Nyampinga uyu nguyu ntabwo ari ngombwa kafungwa, cyane cyane ko akiri na muto. Ariko nanone abandi bakagira impungenge bati se buzi ko n'uw'imyaka 18 afungwa, hanswe uri mu myaka 20. So rero ni ibintu umuntu yasengera tukifuza ko bibaye byiza, gusa ahantu haba hari impungenge aribyo njya mbwira urubyiruko cyangwa n'abandi bantu bakunda ibintu by'ama roisire cyangwa se ibintu byo kwishimisha, like no kutiga ikintu kikakubaho rimwe, kuko iyi si yo ni ishuri, si ibanga ko cyakubaho ejo kikakongera kikagwaho, ejo kikongera kikakubaho ukabahura n'ihirwe. Ari nacyo turi gusabira uyu Nyampinga Divine uyu nguyu Muheto, ko nyine like Imana yamufasha, yenda bagatanga iyo hazabu yo kugonga no kwangiza, bibutse ko ibintu bivugwa yangije ari umukindo uri mu mafaranga menshi. Yakarongera ngize ipoto, urumva iyo mpanuka ntago yari yoroshye, ari serie
gusa yaburanye avuga ko atigeze ahunga yakubye cyo yagihakanye. Rero ikintu twasabira Divine kuko akiri nakana kiri muto byibura Imana ikamusanga cyangwa n'inshuti ze buranizere ko cyangwa n'ababyeyi be bamuri hafi babonye ko amazi atari yayandi Imana ikabijyamo ikamufasha byibura urukiko rukaba rwamu cha fine rukamukatira fine zibyo yangije n'ibiki byose ubundi bakamuha nk'igihano like igisubitse cyangwa ubwo ndi kunyuranyura mu by'abasesenguzi bagiye bavuga bigiye bitandukanye bamuha nk'igihano gisubitse cyangwa bamuca fine bakamuca mande ubundi bakamuha warning birashoboka ku rubyiruko nubwo icyaha ari gatozi hari n'undi ushobora kuba yarahanwe agakatirwa ariko si byiza ko nanone twifuza ko cyangwa tukishimira ko uyu mwana w'umukobwa yafungwa yajya muri gereza si byiza tubiba dukwiye gusengera ndetse n'aba bantu umwana ikabafasha mu buryo umwe cyangwa ubundi ejo bundi ukajya kumva kuva bamufunguye bintu byiza cyane aho bakimara gutanga umwanzuro ngo ndi kunyuramo muri make ngira ngo rero ntago biba byoroshye mu gihe ubundi umuntu uri normali kukikijyanye no gusinda by the way urubyiruko mu byumvireho ubundi umuntu byibura igipimo umuntu atakaba arenza cya alcohol nkuko abasesenguzi bagira babigaragaza ubundi kigomba kuba 0.08 ariko Nyampinga Divine uyu nguyu Muheto bivugwa ko bamusanzemo igipimo cya kane ngaho nyumvira ubwikube buri mu hagatanga ngaho ari nawe rero abantu abasesenguzi bagira bavuga bati ntabwo byoroshye cyane kwa n'amakuru avuga ko uyu Nyampinga Divine Muheto afite ikigare wenda nabaho urugero rw'umukinnyi umwe ukomoka mu gihugu cy'Ubufaransa mu Bufaransa witwa Mbappe ubu ndakeka ari muri Rio Madrid uyu mukinnyi nasomye amateka ye uburyo umuryango we n'inshuti zimuri hafi bamufatiye umwanzuro baramubwiye ati mwana mutoya genda gahoro rimwe na rimwe tujye tureba dushoze turebe ngo ese aba ba Miss Rwanda urabyumva neza ngira ngo hari n'abandi ba Miss Rwanda mu minsi ishize bagiye bagaragara mu bikorwa nk'ibi ngibi like byo gusinda n'indi mico ngira ngo hari n'uwatwaye inda mu minsi yashize ntabwo wabyoroshye rero ariko anyways uyu Mbappe umuryango we wamufata umwanzuro bavuga ngo no amafaranga uhembwa dukurikije n'imyaka yawe n'ubukungana bishobora kuzatuma usa nkaho uguyivutu reka tubyite ivutu buri yara bigasa nkaho uguyivutu ry'ibintu ugezeho navuga ngo utakoreye cyane juste pour le terrain ukisanga uri mu mafaranga amamiliyoni n'amamiliyari y'amadolari kubijira bikakunanira like ukaba waba excited cyane bikarangira wangiritse ukiri muto mwana mutoya mwana muto bamufatira umwanzuro baravuga no reka tuvuga urugero nimba ari miliyari dolari injira mu mwaka uzajya ugenerwa miliyoni yenda ebyiri cyangwa eshatu z'amadolari noneho umuryango wawe ugufashe kureberera bino bintu ugenda ukura gake gake pfa kubuza raporo y'ibintu ariko udafite uburenganzira bwo kujya gute ngo kubikoraho ufite ibyo ugenerwa ibyo no mu mategeko bijyamo birasinywa kuri Mbappe bro until now kandi ona ko umukino awurambyemo like amaze kwinjiza gatubutse ariko ntabwo akontorora iki imitungo y'ijana ku ijana dini faso regar urumva mu buryo bw'amategeko nta kibazo birazwi n'imitungo abafite abayizi ariko atayifatira umwanzuro ijana ku ijana nawe ubwe we yarabisinyiye akabyemera ngo bate wow babyeyi bambyaye n'abandi muhunda namwe inshuti zanjye ibinda byemeye ntabwo natera imigeri ngo nasaze imigeri ariko ubona ko mu bantu bamwe bagaragaza discipline muri aba bakinnyi b'ibyamamare mu rwego mpuzamahanga Mbappe mubona ko agarukamo so rero n'aba bantu ba Divine Muheto Miss uyu nguyu n'abandi babuze suivi nicyo kigaragara twavuga ariko reka dusaba imana murengere yokabyara imana murengere siwe gusa dusengere n'abandi cyane ko wenda nta bindi biyo byabwenge bamusanzemo uretse kumva ko yanyweye akarenza igipimo bikanagaragara kuko agonze by the way ariko nyine babigaragara ko inzego ziba zikwiye kuba maso urubyiruko rurimo rurangirika cyane banagerageze banarebe na kiriya kigari cy'urungano bagendana
biraza kugaragara ko hari abantu benshi bashobora kuzagenda bigendera mu bigare nka biriya, ugasanga rimwe na rimwe nta n'ubushobozi, ugasanga bibaye ibibazo bikomeye cyane no kwangiza hasaza. Avuga ko ariko se yakoze kandi yemera rwose n'umutima we wose ko atazagisubira. Icyaha kivuga ko yatwaye ikinyabiziga nta ruhushya rubimwemerera afite, urukiko rwasuzuma uruhushya rwo gutwaye ikinyabiziga urwarirwo bavuga adafite, kuko ngo yararimo yitegura yarafite ikizamini mu misiri imbere yitegura gukora urwa burundu ko yarafite urwa gateganyo. Ariko hangaho ikintu twavuga nuko ubundi mu busanzwe iyo uretse iyo mpanuka yakoze kuba yaragonze kandi yasinze, ariko ubusanzwe gutwara udafite uruhushya bifite fine. Kuri iki kintu nimba nibuka neza byo nasomye mu igazeti, nuko umuntu ufite uruhushya rw'agateganyo ari rwo provisoire uba wemerewe gutwara kinyabiziga, yego nibyo, ariko bisaba kugira ngo ube ufite umuntu ufite uruhushya rwa burundu muri kumwe mu modoka, donc ugatwara bigaragara ko muri kumwe, like ashobora no kuba ku drive, ashobora no kuba ari kukwigisha cyangwa arimo kuyobora cyangwa atanakuyobora unyizi cyane, ariko byibura muri kumwe mu modoka, aho ngaho wabona icyo wakwireguza. Ibi ntabwo rero twabivuga byose ngo tubirangize, gusa byarangiye ubushinjacyaha busabiye uyu nshuti Divine Muheto Nyampinga kuba yafungwa umwaka, yahanishwa igihano cyo gufungwa umwaka umwe n'amezi umunani ndetse n'ihazabu ibihumbi 228. Ubushinjacyaha bukimara gusabira uyu Nyampinga nshuti Divine Muheto iki gihe kingana gutya ndetse n'iyihazabu, yahise Nyampinga uyu nguyu ahaguruka atakamba ababaye cyane, ahita avuga ati rwose mwokabyara mu minsi 11 maze narababaye bihagije rwose, ndasaba imbabazi mu mbabare ntabwo bizongera, aciye bugufi cyane ko ubushinjacyaha bwari bufite n'impamvu burimo bumuhamya ibyo bintu, buvuga buti nisubira cyaha kandi ibyaha bisa bimeze kimwe birimo gusinda ndetse no kugonga, kandi bigaragara ko yarengeje, yasinze akanywa inzoga cyangwa se bishitsindisha birengeje igipimo. Akomeza rwose atakamba agira ati mwokabyaramwe mumbabarire, ndasaba ko mwamfasha mukambabarira nkarekurwa rwose ibintu nakoze sinzabyongera. Urubanza rero kugira ngo tudatinda wenda, ariko wenda mbere yo gusoza kino kiganiro ndajya ngo tugaruke kuri tweet nabonye uwitwa ngo ni Godfather yakoze kuri X, dusa nk'abayigarutseho dusa nk'abayanareza turebe gahunda ukuntu ziba zimeze, bano b'influencer rimwe na rimwe hari igihe bazajya badukorera n'ibintu like umuntu atamenye ukuntu umeze, reka duse nk'abayanariza. Uyu bita ngo ni Godfather yapostinze kuri X titre, ndabona yise nimba ari kamba ry'amahwa ku ruhanga rwa Miss Rwanda 2022 Divine Muheto, ibibazo Miss Muheto arimo gucamo ni intege nke z'abamugize uwariwe. Aha. Abamubanjirije bahawe management Miss Rwanda 2022 Divine Muheto mwamugabije public ramwanjama bigaragara ko ari gukoresha imvugo zirimo gusuzugura gitsina gabo cyane, abantu ntibabivugaho rumwe, bamwe baramwanjama bati Miss Jolly urakabije cyane, nimba ariyo magambo ari kuvuga rero ibyo ni ibyatambutse, nimba ariyo magambo hano Godfather yavugaga simbizi. Gatatu nonongo Miss Rwanda 2022 Divine Muheto maneko waje muri Miss Rwanda aje kurangiza irushanwa, ibyo ni ibindi byagiye bimuvugwaho ubwo Godfather ari gushaka kugaragaza ko wenda donc ibaze huye nabyo byamurusha imbaraga, ariko se hano kwitwa maneko kuba bimuvugaho nabyo hari aho byabihuriye no kurushwa imbaraga n'ibibazo, turaje tubisesengura turebe. Hanyuma rero sasa kane Miss Rwanda 2022 Divine Muheto wateze Prince Kid amajwi kugira ngo amufungishe. Gatanu Miss Rwanda 2022 Divine Muheto watanze ruswa y'igitsina kugira ngo yambikwe ikamba, byose ubwo nibyagiye bimuvugwaho n'icyo Godfather ashaka kuvuga hano. Gatatu Miss Rwanda Divine Muheto mu nkiko nk'umutangabuhamya, bya bindi yavuzweho cyane ko
magambo menshi cyane anakakaye abantu benshi bavuga bati divine muheto byanga byakunda mu buryo umwe cyangwa ubundi ni ufungishe press kit ibyo nabyo byagiye bivugwa cyagiye bitambuka abantu barabivuga cyane gira ngo nibyo gafata ashaka kugarukaho gataratu rero ngo Miss Rwanda 2022 divine muheto mu nkiko nk'umutanga buhamya yego byo twa tubivuze ngiyo management Miss Rwanda 2022 divine muheto yahawe none uyu munsi ngo numusinzi aha birakaze niba uyu munsi arobaze ribu urwa yarahagurukiye kurwanya abakoresha social media bibasira abandi nuko bigira ingaruka kubo bikorerwa ubusinzi bwa Miss Rwanda 2022 divine muheto ni ingaruka za management yahawe ibi bintu ndagira ngo tubyanarize turebe gahunda ukuntu zifashe wenda twerekeza no ku musozo wabyumvishije turebe gahunda ukuntu zifashe mbere gusoza kintu kiganiro Miss Rwanda ngira ngo nubundi nabigarutseho Miss Rwanda ntabwo yagivugwaho rumwe mbibutse ko Miss Rwanda ubundi bivuze umukobwa ubundi Miss Rwanda reka tuvuge ubundi Nyampinga abantu bishobora kunda kwitiranya Nyampinga na Miss rimwe na rimwe aba bantu bategurwa n'urushanwa ntekereza ko context ari imwe ariko reka tugaruke turebe ngo ubundi ni bimwe normalement ukurikije na output ya product zagiye ziva muri Miss Rwanda ibyo twagiye tubona nyuma ngaho abatwara amada mwagiye mubyumva ngaho abasinda nkaba ngabose turi kugenda tureba urabyumva neza so nibindi bigiye bitandukanye imyitwarire idahuyitse navuga ngira ngo sinzi ikintu nigize twigize kubikoraho uwitwa ngo Jory niwe byibura wagerageje nubwo atagiye avugwaho rumwe yaba itangazamakuru yaba ndetse n'abandi bantu bakurikirana hafi bya showbiz kubera amagambo akakaye cyane cyane yakunze gukoresha bamwe batatujyaga no kwita ibitutsi uko ibintu byita ibitutsi cyangwa ukabyita imvugo nziza bitewe n'amarangamutima yawe cyane kuyibona wumve ko nayo batamujajinzeho ngo bamuvugeho rumwe ariko nibura we impamvu mvuga ngo nibura Miss Jory nuko nyuma y'izo zagarazagara cyane cyane aho yende bya Prince Kid bisa nk'ibicecekeye ubu ubona ko nta bintu by'ibidega bitandukanye wamwumvamo izo mvugo wamugira ngo abantu benshi bajye bahaguruka baravuga ati ukabyarawe rekeraho ibintu urimo sibyo ubona ko actually niwe byibura muntu twavuga ngo urimo ugerageza kwitwara neza ubona ko ibyo bintu yabarizwagamo by'amagambo akakaye n'ibindi bamwe batatinyaga no kuvuga ko ari ibitutsi urabyumva neza ubona ko utabimusangamo tunasenga Imana nyine gakomeze mu murongo mwiza byaba byiza cyane ko icyo dushaka twebwe mani nuko abanyarwanda bose baba ari abanyarwanda bameze neza cyane cyane nk'aba celebrities bakagaragara neza ugatanga urugero ku buryo koko ari umuntu abana bazigiraho nase nk'uyu Miss Muheto nk'uyu Miss Muheto mbwira umukobwa mugenzi we yamwigiraho iki nk'umukobwa mbese ushobora kuyagarira mu Miss Rwanda igarutse yayagara avuga se ko basinda iyo bamaze gutsinda Miss Rwanda gutsindira irushanwa rya Miss Rwanda basinda abandi se bagatwara amada kandi mbibutse ikintu gikomeye ubundi Nyampinga tugiye kubihuza twa ngo Miss Rwanda niwe Nyampinga w'u Rwanda nimba ari byo koko nimba ababitekereje ariko babitekerezaga Miss Rwanda cyangwa se donc ariko tuvuge Nyampinga ni umuntu ugomba kuba arusha abandi bakobwa abarusha kwanza ubwenge wabyumvishije neza si on parle de ubwenge tuba dushaka ubwenge tuba tuvuga umuntu kwanza uri clever uri wise akaba afite ubwenge karemano ariko no mu ishuri yarize wabyumvishije neza ashobora kuba ataraminuza amakaminuza ya danje menshi yenda ngo yige nayo madoktora ariko yarize kamemano umuntu ujijutse wize nyine amashuri kandi menshi wabyumvishe so ça c'est un deux icya kabiri Missi cyangwa Nyampinga reka twivugire Nyampinga ko aba Missi bo twagiye dusanga ibintu bya butapfa kumenya ibyo ari byo ubundi umuntu wakabaye Nyampinga nicyo nirirushanwa rya rigendereye Nyampinga agomba kuba ari umuntu urusha abandi ikintu bita culture umuco
mu kinyabupfura mu muco mu burere ari umuntu uteguye neza umeze neza abandi bakobwa bazigiraho urumva umuco ikintu sinzi bamuri kucyumva umuco mu muco donc imico n'imyifatire yiwe igaragaza ko uyu mwana w'umunyarwanda kazi yarezwe kandi neza gatatu agomba kuba ari umuntu mwiza afite la beauté si on parle de la beauté n'ubwiza ariko externe n'ubwiza externe cyangwa se beauty uburyo abantu bakubona inyuma y'umukobwa mwiza rwose wow umuntu arakureba yakureba gashiduka kuba ufite ubwiza man kabisa umuntu avuga ati cyakoze uteye neza ari niyo mpamvu wagenda kubona bad modeling somehow kabiri ufite noneho like ikinyabupfura bro ufite inyabupfura wararizwe neza ufite culture culture uburere buzima wabyujije gatatu uvuze ubwenge uri wise uri umuntu w'umunyabwenge ku buryo ushobora guhagararira nka projet runaka cyangwa ushobora gukora projet runaka ikagira ikifasha abakobwa bagenzi bawe cyangwa se n'urubyiruko rugenzi rwawe muri rusange ikaba yafasha muri rusange ikaba yafasha abanyarwanda mu buryo mwe cyangwa ubundi rero izi analyse z'uyu mutipe ngo ni Godfather rimwe na rimwe harimo ibitekerezo bya ariko ahanini yagiye agendera ku bintu byagiye bivugwa hano hanze mwese mwagiye mubyumva mu Miss Rwanda ko uyu Miss Divine Muheto yakoreshejwe nk'umutangabuhamya mu rubanza rwa prosecute ibyo bigende bimuvugwaho ubwo yashatse kugaragaza ko byose byagiye mujya ku mutwe uko mbitekereza ariko reka tugaruke dusanga bagana ku musozo ese uyu Miss Rwanda Divine Muheto 2022 ni ibiki bamukoresha adashoboye mubimbwire numve icyambere cyo afite imyaka y'ubukure kandi hagije kabiri uyu afite uko byagende kose abamurera afite umuryango wabamo kuki bigera ku rwego tuvugisha ukuri kuki bigera ku rwego umukobwa ahinduka umusinzi bikagera ku rwego umwana w'umukobwa atwara imodoka nta perima afite bikagera ku rwego agera mu bigare bimeze kuriya avugwaho bigare ngo by'abakobwa byanzuwe ko byarangiye urukiko rwanzuye ko aza ruzasomwa ku itariki 6 z'ukwezi kwa 11 umwaka w'2024 ku isaha ya saa 9 reka rero dukomeze dusengere uyu Nshuti Divine Muheto Nyampinga turebe ko Imana yagira ibyikora ariko n'abandi bakobwa n'urundi rubyiruko mwese mukunda ibintu by'ibigare nka biriya cyane cyane ibigare bitarimo kwiteza imbere bitarimo gukora ibizateza imbere imiryango yanyu cyangwa bitegura hazaza hanyu ibi bigare ni mubireke ko ntago ari byiza nta kintu na gito cyiza umwana w'urubyiruko yakwigira muki mu bigare.